Dore igitangaza mu misozi y'u Rwagasabo ni umuvuzi gakondo uvura kinyamwuga kandi by'umuco wabeshywe na benshi. Ngwino mugirane amasezerano akuvure uzamwishyura ibibazo byawe byamaze gukemuka. Wowe uraguma munsi y'igitanda uhita uvamo n'ubuhiri use nkaho udufashe. Ni igisa n'ingeso cyatangiye kugerwa nk'umuco aho umugabo ajya gusambana mu rugo rw'abandi maze yahagera nyir'urugo akaba yamucunze maze akamufatira mu cyuho akamuca amafaranga. Uwaciwe amafaranga agahita ahamagara mu rugo rwe akinginga umugore kumuzanira amafaranga maze umugore nakayazana ubwo akarekurwa agataha. Bamwe mu baturage bo mu murenge wa Bugarama baganira na TV1 bavuga ko iyi ari ingeso imaze kogera hose. Icyakora bakavuga ko kuri bo babonera ingira ari ihohoterwa riba ryakorewe wa mugore wazanye amafaranga ngaze kugombora umugabo we. Bijya bibaho hari ahantu byabaye hari epfo ku mwarimu wigishagamo hano kwa padiri yaragiye nyine babivuganaho n'umugabo, uwo mugore nyine aramuteretaga aramubwira ati reka tubivuganaho karakari mugafite amafaranga hanyuma nikaza kwinjira mu nzu wowe uraguma munsi y'igitanda uhita uvamo n'ubuhiri use nkaho udufashe. Yarabikoze rero araza nyine arambura ajya ku buriri umugabo ahita turumbukamo aravuga ngo ibihumbi 100. Ese agira gute? Yamusinyishije sheke ibihumbi 400 arayatanga nyine. Nimba uri umugabo uri kuntereta nkakuzana ku buriri umugabo twabyumvikanyeho wamara kuhagera nkahita mvuga nti uhita usohokamo wowe nubona bigeze kure uhita usohokamo akamucunga nawe amaze kwikura umwenda asigaranye nka bogisi agahita avamo akavuga ati mpereza amafaranga rero ndagufasha. Biko birashoboka umugore arayazana baramuhamagara umugabo yafatiwe ahantu runaka azana amafaranga umugore akayatanga nyine yakora iki? Ihohoterwa rikomeye cyane umugore abakorewe ariko nta kundi byagenda. Ihohoterwa kuko umutungo wiwe araba yawusohoye akawujyana amafaranga agatunza abana. Abaturage bavuga ko ingeso bamwe maze kugira ubucuruzi. Icyakora ngo ubucuruzi harabo maze gukiza muri kano karere ariko ngo hari n'abandi rumaze gukenesha. Muri iyi minsi babigize business umugore n'umugabo hari igihe umugore ababwira umugabo atari umugabo uri kuntereta runaka bakabipanga n'umugabo gatoza muhamagare ndi hano ntabwo azamenya ko mpari umugabo akaza gutyo babipanze umugore akamwinjiza mu nzu ndazi ko umugabo ahari bajya muri gahunda batarinagera icyo bakora umugabo akabara afashwe gutyo. Ari bariya nabo uriya mugore uba wakoze business n'umugabo we kugira ngo wa mutungo uze kujya mu rugo rwabo nawo n'ubundi bucuruzi ibereye mu kazi kabo ariko wa mugabo nawe bagiye gushurashura bigatuma wa mugore asohora umutungo w'urugo bigatuma uwasigaye mu rugo yicwa n'inzara ugasanga abana babuze minerivare ku ishuri yayandi yarateganyirijwe kubaka urugo agiye kugombora iby'ubusambanyi bwe. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB ubwo ruheruka mu karere ka Rusizi mu murenge wa Bugarama rwabwiye abaturage kwingesa abagabo badukanye yo kujya gusambana maze bagahamagara abagore babo ngo babohereze amafaranga yo kubagobotora ngo atari nziza bakwiye kwicikaho na cyane ko ari ihohoterwa riba riri gukorerwa umuryango. Izinzi umugore warushye akagira gute akayatanga kubera ko ariko zubakwa ntabwo ari umuco mwiza. Iri hohoterwa rishingiye ku gitsina turyirinde ibikorerwa mu ngo ku mitungo yaba ibyo dukorera n'izi mfu tuvuga tuzirinde ziba hagati y'abashakanye kuko n'ubundi zose zikomoka ku ihohoterwa n'ubundi rishingiye ku muryango. Ubu bucuruzi bukorwa mu ibanga ariko butanashimwa na benshi muri kano karere. Abaturage bavuga ko bukorwa hagati y'umugore n'umugabo bakeneye amafaranga maze bagacunga wa mugabo bifitiye irari wanabengutse wa mugore nuko bakamucucura utwa gataha yimyiza imoso. Mu baturage bavuganye na TV na Radio 1 barimo n'uyu mukecuru uvuga ko umwana we yatanze amafaranga y'u Rwanda agera ku 6,000 yaraya mituelle de santé ayaha umuyobozi w'akagari kabo ka Kinarure aha mu murenge wa Shyira mu karere ka Nyabihu ariko ngatungurwa nuko yagiye kwivuza asanga mituelle de santé ntayo yatanze. Yayamuhaye amafaranga ya mituelle ubwo arayarya. Inde wayamuhaye? Ni umukobwa wanjye. Yaramuhaye angahe? Yayamuhaye 600. Ayahande gitifu. Ni ikibazo kandi asangiye n'abandi baturage babwiye TV na Radio 1 ko bagiye batanga amafaranga ya mituelle de santé bakayaha umuyobozi wabo w'akagari bajya kwivuza bakabwirwa ko nta mituelle batanze. Nyine tumuha amafaranga yo gutanga mituelle nayatanga. Noneho niyo ugize ikibazo ukagenda umubwira ikibazo ufite akubwira nabi.
mituweli urebye aragera gutya wayimuhereza akubwira ko wishyuye nka gutya wajya kuvuza nk'umwana niwe uhita ubimenya ugasanga ntabwo yashyizeho ugategereza ikindi cyiciro. Amakuru aba baturage batanga ngo nuko abaturage bagera kuri 20 aribo bazi bahaye amafaranga umuyobozi w'akagari bizeye ko agiye kubishyurira mituweli ariko bajya kwivuza bagasanga ntayo yatanze. Ngo ni ikibazo kandi ngo cyaninjwemo n'ubuyobozi bw'umurenge washyira mu karere ka Nyabihu. Buri muturage wese rero aravuga ati ngiye mfite ikibazo cya mituweli natanze nyagitifu arangije ntiyayishyura yarayariye. Niko bimeze amafaranga yarayariye. Ni nk'abaturage bangahe bataka icyo kibazo? Abaturage bari kugera nk'umuturage nka 20. Kugeza ubu abo baturage babwiye TV na Radio 1 ko bari kugorwa no kujya kwivuza cyangwa se kuvuza abana babo kuko bari kujya ku kigo nderabuzima bagiye kwivuza bakabwirwa ko nta mituweli batanze nyamara amafaranga barayahaye umuyobozi w'akagari kabo. None ubwo ngubwo igihe umuntu abagiye nko kwivuza yagira ku bitaro batiko na mituweli wishyuye abandi se ko twayishyuye none muri kubona turatanga amafaranga angana iki ubu ngubu turaza gutanga 150 mu bitaro umuntu yarishyuye mituweli ubwo ngubwo bikaba ngombwa ko n'abaganga hari badusimbukana ntago hari bapfe no kukwakira ngirango. Ngabishema Innocent uyobora akagari ka Kinarure ari nawe aba baturage bashyira mu majwi ko bamuhaye amafaranga ya mituweli ntayatange yabwiye TV na Radio 1 ko byagiye biterwa nuko yajyaga kuyatanga ihuzanzira rya internet rikanga. Ariko ntekereza today nta muntu n'umwe mu kagari tuhagarariye rwose ufite ikibazo cy'ubwisungane mu kwivuza. Niba byarabayeho na gukererwa by'icyo ariko nta muturage aba baturage nubwo hari bavuga ko ubuyobozi bw'umurenge washyira bwinjiye muri iki kibazo ibihabanye niba ariko umuyobozi w'uyu murenge washyira Bwana Ndano Marcel yabwiye TV na Radio 1 ko ari ubwa mbere yumvise iki kibazo icyakora akizeza aba baturage kagiye kugikurikirana. Ubwo rero niba hari abayamuhaye bikaba wenda atari yabaha bordero nangwa bordero zitazabageraho ubwo turaza kuza kugikurikirana kandi mu buryo bwihuse. Aba baturage bavuga ko bamaze ukwezi kurenga baratanze aya mafaranga ya mituweli ariko bose nta numwe uri kwivuza ku buryo basaba ko ikibazo cyabo cyakurikiranwa. Mwabidufashamo wenda niwaba uze mituweli akaza kuyibona ariko mukamuhana wenda ku buryo arisubiraho ahari. Nanga rero afata abaturage akabakuba zero. Cyane ko ngo ikibazo cyabo kidakurikiranwe ngo babone amafaranga ya mituweli de sante yabo batanze babashe kwivuza bamwe kongera kuyabona ngo byabagora. Reka tubabwire ko mu gihe hari abagore babana n'abagabo mu buryo butemewe n'amategeko iyo bakojeje abagabo babo ibyo gusezerana babyamaganira kure. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yo ivuga ko ngo gusezerana imbere y'amategeko bireba buri wese mu bagize umuryango. Mugenzi wacu Erwa Isengo yadukusanyirije byinshi kuri iyi nkuru. Kuri ubu leta y'u Rwanda ishyize imbaraga mu gufasha imwe mu miryango ibanye mu buryo butemewe n'amategeko kubikora kuko aribwo boroherwa no kubona serivisi za leta zitandukanye by'umwihariko izirangamimerere. Gusa hari bamwe mu bagore bavuga ko abagabo babo bakinangiye kuri iyo ngingo. Ntabwo twasezeranye, umugabo arabyanga, nta mpamvu ashyiraho, avuga ko atabishaka. Kuriya umuntu utagukunda ukujyajya ahora kubwira ati tuzasezerana ariko bigahereyo. Angashaka kungirira nabi bazarushaho nitumara gusezerana. Umugabo akabyanga ati wenda azantegeka mpindure nk'ikiwera agabwa amusuzugura ati buri dusezerana azasuzugura kurushaho akamwishyushya nyine akamwitwaraho neza. Gusezerana nyine umugore niwe ubigiramo uruhare ubundi. Ukuntu nyine ubana n'umugabo mutaranasezeranye wenda ukanabaho neza pe ariko nta gaciro uba ufite iteka ryose uba witwa umugore w'indaya. Ibi ngo usanga bikunze kugira ingaruka zirimo kubura serivisi za leta runaka haba ku bana n'umuryango muri rusange. Urugero ni uyu mubyeyi wo mu karere ka Gakenke uvuga ko yari yarashakiye iburasirazuba akaza gutandukana n'umugabo batari barasezeranye none ubu akaba akomeje kugerwaho n'izo ngaruka twakomojeho haruguru. Yashatse undi mugore nje w'abana ndabafite ni babiri mbura uburyo mbatangira mituweli bakambwira ngo nawe nimutangire kandi ntabana nawe. Ubundi ushaka kugira ngo usezerane n'umugabo umwotsi igitutu kamubwira ati rero ngiye kugira ngo bigaragare ko nkunda nuko tugomba kumanza twajya ku murenge. Bose bagomba kubyumvikanaho nese niba barashakanye bakundanye mbese ni ku bwumvikane bwabo. Ngewe mbona igikwiye
nkurikije uko nabibonye umukobwa agomba gushakana n'umuhungu yamanje yamubwira ati tumanze tujye ku murenge niba uri umusore wakunze umukobwa n'ubundi byaba byose uba wabimweguriye mwagabana mukaringanyiza n'ubundi uwo wakunze ntacyo utamuha. Ku ruhande rw'abagabo nabo bagaragaza ko impamvu rimwe na rimwe banga gusezerana mu mategeko n'abagore babo ari uko hari igihe bibaye nyuma umugore agatangira kwitwara nabi yitwaje ko ngaba yaramaze gufatisha. Dusezerana nabo bakadukomagura nk'ubu turara mu kinani ingo twarazubatse twarakakaye imirundi barayiciye buse akakubana bamba kubera ziko mwasezeranye akaza yitwaza ngo twarasezeranye na Sara turajya kuburana mu rukiko baduhe divorce tugabana ibyo namusanganye nariyakiriye ndi kurara no hanze. Ni mu gihe Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean Claude avuga ko gusezerana mu buryo bwemewe n'amategeko biba bireba buri wese mu bagize umuryango kuko biba biri mu nyungu zabo ndetse ko kubana mu buryo bunyuranyije n'amategeko ari icyaha gihanwa nayo. Iyo babana badasezeranye mu by'ukuri ntacyo babubakiyeho kubera ko nta tegeko na rimwe ribarinda ndetse biranagorana kugira ngo n'abana babyaye bagire umutekano kubera ko nta mategeko abaha uburenganzira bw'ibanze bakeneye ariko urenze iryo ngiryo noneho kubana no mu buryo butemewe n'amategeko byo ni icyaha gihanwa n'amategeko y'igihugu cyacu ku buryo rero dusaba abantu ko ku nyungu zabo na mbere y'uko biba amakosa cyangwa biba ibyaha dusaba ko abantu bo ubwabo bikunda bagahitamo kubana mu buryo bw'amategeko kuko nibyo bituma uburenganzira bwabo ndetse n'ibyangombwa bakenera mu buzima kugira ngo bashobore kwiteza imbere biborohera. Muri rusange ubushakashatsi bwa gatanu ku mibereho y'ingo EICV5 bwagaragaje ko hafi 30% y'abashakanye babana batarashyingirana. Ikaba ari imwe mu mpamvu leta y'u Rwanda ikomeje gukangurira bene iyo miryango gusezerana byemewe n'amategeko mu rwego rwo kwirinda ingaruka zirimo n'amakimbirane aterwa no kubana mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Dore igitangaza mu misozi y'u Rwagasabo ni umuvuzi gakondo uvura kinyamwuga kandi by'umuco wabeshywe na benshi ngwino mugirana amasezerano akuvure uzamwishyura ibibazo byawe byamaze gukemuka.